abwa mushake muzabona, mukomange ku rugi, kuko usabye ahabwa, ukomanza agakingurirwa, ndetse n'ushatse agahabwa. Urangije uravuga ngo two muri babi mukaba muzi guha abana banyu ibyiza, ese data wo mu ijuru azabima ibyo mumusabye? Niyo mpamvu natwe turi imbere y'amaso yawe muri aka kanya, kugira ngo mwami w'abami twumve icyo uvugana natwe. Turagushimye rero kuko wakoze ibikomeye hagati muri twe, kandi twiringiye neza ko muri uyu mugoroba ugiye gukora ibindi mwami w'abami, kugira ngo dutahe tunezerewe tuvuga gukomera kwawe. Nyemerera rero ubane natwe kandi utugirire neza. Buri muntu wese winjiye aha hantu mwami w'abami yakira umugabane uturutse mu ijambo ryawe, urimo igisubizo cy'icyo yaje agusaba. Ndagushimiye, uri Imana nziza kandi nzi neza kugirira neza abantu bawe. Niyo mpamvu umwami w'abami dusengeye umugaragu wawe, kugira ngo ubwo agiye guhagarara ahangaha yigisha ijambo ryawe, ubane nawe kandi umwuzuza imbaraga ndetse n'ubwenge n'ubutsinzi ndetse ubuhanga mwami w'abami buruta ubwo utuwumuha, aba ari byo umuha muri uyu mugoroba, kugira ngo buri muntu wese waje ahangaha atahe yumvisha ijambo ryawe kandi aguwe neza. Mwuzuza imbaraga kandi ubwenge bwawe bumubeho, umwuka wera aganze kandi muri we, kuko uri Imana ishobora byose. Turagushimiye rero kuko ukomeje kubana natwe ndetse no kutugirira neza, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Kadukomere Imana amashyi tumwakira. Imana ibahe umugisha. Amahoro ya Kristo abane namwe. Turebe igitabo cy'umuhanuzi Samweli, igitabo cya mbere cya Samweli, igice cya 17. Igitabo cy'umuhanuzi Samweli, igice cya 17. Yifuza ko dusoma imirongo myinshi, ariko turasoma mwimwe indi turayivuga mu magambo. Duhere ku murongo waho wa 4. Aba cya mbere cya Samweli 17, duhere ku murongo wa 4. Aravuze ngo bukeye mu rugerero rw'Abafilisitiya havamwo intwari yitwa Goliyati w'i Gati. Ikirere cye cyari mikono 6, mikono bisobanuye metero, n'intambwe imwe y'intoki. Yari yambaye ingofero y'umuringa ku mutwe n'ikoti riboheshejwe iminyururu. Kuremera kwaryo kwari shekeri. Shekeri bisobanuye ikiro. Shekeri z'umuringa 5,000. Ikoti ryapimaga ibiro 5,000. Ku maguru yari yambaye ibyuma bikingira imirundi, kandi anigirije agacumu k'umuringa mu bitugu. Uruti rw'icumu rye rwari rumeze nk'igiti kiboherwaho imyenda. Kuremera kw'ikigembe cyaryo kwari shekeri z'ibyuma 600, kandi uwamutwazaga ingabo yamujyaga imbere. Araza ahagarara akomera ingabo za Isiraheli ati, kuza kuremera urugamba aho mwabitewe n'iki? Mbese sindi Umufilisitiya, namwe mukaba abagaragu ba Sawuli? Ngaho nimuhitemo umugabo amanuka nsange. Dutaruke turebe umurongo waho wa 16. Aravuze ngo nuko uwo Mufilisitiya uko bukeye nuko bwije akabasatira, agenza atyo iminsi 40 yigaragaza. Bukeye Yesayi abwira umuhungu we Dawidi ati, gemurira abakuru bawe efa imwe y'ingano zikaranze n'iy'amarobe y'imitsima 10. Wihute ubishyire bakuru bawe mu rugerero, kandi ushyire umutware
w'igihumbi barimo amasoro 10 y'amavuta y'igishwamwaka. Urebe bakuru bawe uko bameze, maze unzanire inkuru zabo z'imvaho. Kandi Sawuli nabo n'Abisirayeli bose bari mu kibaya cya Era barwana n'Umufilisitiya. Dutaruke naho dushaka duhite dusoma umurongo wa 48 dusoreze kwa 49. Aravuze ngo nuko Umufilisitiya avaho hari araza guhura na Dawidi. Dawidi ahuta yiruka yerekeye ingabo zabo ngo ahure n'Umufilisitiya. Dawidi akabakaba mu mvumba ye, akuramo ibuye ararirekera, arikocora Umufilisitiya mu ruhanga, ririgitamo, yikubita hasi yubamye. Amen. Akire neza ijambo ry'Imana. Abantu tutaziranye tubonanye ari ubwa mbere, amazina nitwa Niseti niyo mugabo, umukristo, ndubatse, mfite umudamu, tubyaranye umwana umwe. Imana iduhana umugisha. Hanyuma dushimiye Imana itugabije uyu mugoroba wa none kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Kandi Imana ishimwe yaturinze, katurindira mu mirimo hirya no hino aho twiriwe. Imana ihimbazwe. Mbese ibyo yakoze bikwiye ko twayishima, nihabwe icyubahiro. Ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana mu mwanya muto rivuga ngo hahirwa uje mu izina ry'Uwiteka. Hahirwa uje mu izina ry'Uwiteka. Dusomye inkuru z'umugabo Dawidi. Izi nkuru ni inkuru ndende cyane, murazizi, mwarazisomye, ariko nanone ndagira ngo twongere tuzisangire. Uyu Dawidi ni umuhungu wa Esayi. Esayi ni umunyafurati, avuka hafi y'uruzi Yufurati mu mudugudu w'i Betelehemu. Yesayi yarashaje kuri ingoma y'umwami Sawuli. Hanyuma hari umugabo w'Umufilisitiya witwaga Goliyati wavutse mu buryo bw'uburangare bw'Abisiraheli butiguti. Bibiliya ivuga umugabo witwa Joshua amaze kwambuka. Mbere yuko yambuka Mose agiye gupfa, Joshua yahuye na Mose arangije amuha byose. Mu gihe Mose yendaga gutaha, aramubwira ngo Uwiteka aravuze ngo ndagiye, ariko yobora ubwoko bwa Isiraheli. Bavugana nawe amagambo amwe Mose yarabwiwe n'Imana, ayabwira Joshua. Aramubwira ngo ntuzemere ko hari Umwisiraheli n'umwe ugira urubanza n'undi mu gihe bageze i Kanani. Kabiri, buri Mwisiraheli wese ukeneye guhinga uzamuhahinge, ukeneye korora uzamuhinga. Aramubwira uti kandi igihugu Imana ibajyanyemo ni igihugu cy'amata n'ubuki. Aramubwira ngo uzarinde umwiryane wo mu Bisiraheli, ntagire ikintu na kimwe kizaturuka ku Mwisiraheli kibangamira Imana cyangwa kikababara mu maso y'Imana. Kabiri, urinde ubusugire bw'Uwiteka, he kuzagira indi mana iboneka muri mwe usibye Imana yatwambukije inyanja itukura. Joshua aragenda, bambutse Yorodani. Yorodani yuzuye, sinshaka kwavugaho aho. Bambuka Yorodani ku gitangaza, baragenda bahura na Yeriko, bayiritura ku gitangaza. Bahura na Ayi, barayisenya, bakora ibitangaza bakoreshejwe n'Imana. Mu bagabo Abaheti, Abagirugashi, Abayifi, Abamori n'abandi mahanga bumva ko Joshua yakoze ibikomeye kandi arimo abasatira. Abagabo b'i Gibeyoni bahimba imitwe, baravuga ngo icyambere twe turi abanyantege nkeya, niturwana ntabwo dutsinda Abisiraheli. Baravuga ngo mureke duhimbe imitwe, twihindure intumwa, tugende dusezerane na Joshua ko azaturengera mu gihe twatewe. Iri sezerano rizaturinda ritume Joshua atanaturwanya. Bafata amasaho, imvumba, imitsima yagwenge yaguye uruhumbu, baraza basanga Abisiraheli mu ngando y'Igirugari. Baravuga ngo duturutse mu gihugu cya kure kandi tuzanywe ino n'inkuru twumvise gukomera k'Uwiteka Imana yanyu. Joshua arabumva, ariko aba bagabo ni inkuru bari bahimbye, ni imitwe. Arangije arabumva, asezerana nabo kujya atabarana nabo. Iri ryari ikosa, kandi Imana yaramubwiye ngo ntuzigere wivanga n'andi mahanga. Joshua aba yivanze nayo. Buke kabiri amenya ko aba bagabo bababeshye.
Joshua arabafata aravuga ngo muravumwe, ntimuzabura kuba abaretwa n'abashenyi n'abavomyi b'Imana yanjye, abashyira mu ihema ry'Uwiteka. Abagabo bamubeshye bataragera mu ihema, none igihano abahaye arabinjije abashyize mu ihema. Abagabo afatamo abigaza. Igaza ni muri Palestina, niho Bibiliya yita mu Bafilisitiya. Afata Abashidodi basengaga Dagoni, afata Abigati. Igati niho Goliyati avuka. Bose abashyira mu ihema ry'Uwiteka. Aba bagabo baragenda bamenya ibanga ry'Abisirayeli, baravuga ngo icyambere aba bagabo bakomeye kuko babitse isanduku y'Uwiteka. Kabiri, bakomeye kuko basenga kandi bakunda kubyina bashimira Imana. Baravuga ngo mushake strategie, mwige uko basenga, mubyine nkabo, mukore nkabo. Akayisiga ku mupaka, bene wabo basigaye mu gihugu bakazitwara. Bigera ubwo mu Bisirayeli babura intwaro barazijyana. Bigera ubwo babatwara abacuzi, bigera ubwo babatwara amatyazo, bigera ubwo babiba intwaro. Hasigara umugabo umwe, Yonatani na Sawuli, aribo basigaranye intwaro bonyine kubera ikosa Joshua yakoze. Igati habaga abakecuru bafumwe n'Uwiteka, ariko batangiye kurya ibyo kurya byo mu ihema, ibyo kurya by'i Kanani. Batangiye kubirya barahembuka, batangira kubyara ibyana by'ibisore. Aho niho Goliyati yavutse. Igasa ntabwo babyaraga intwari, nabo ubwabo bari bashonje kandi bahagaritse umutima. Igaza baragenda barabyara, barareba kubera iki Abisirayeli bakinguriye abanyamahanga mu ihema. Bigaho intege nkeya z'Abisirayeli ziri, buri muntu agenda ashaka inkota, intwaro izikomera. Baravuga ngo tuzayinyaga, bose barahiga. Agera ubwo havuka uyu muhungu Goliyati. Kuri iki gihe rero avuka ku ngoma y'umwami Sawuli. Sawuli yari umugabo wari umaze kurambirana mu maso y'Uwiteka, yari yarakoze ibizira, sinshaka kuhatinda. Agera igihe Imana imukuraho umwuka wayo, Sawuli atangira kujya arwara imyuka mibi, ariko nanone yoherejwe n'Imana. Wavuga ngo Imana igira imyuka mibi gute? Abo twasangiye Bibiliya mu gihe tumaranye, mbibutse twaganiriye ijambo Paulo yandikiye Abiyefeso igice cya mu kirere ho mu ijuru. Usoma Abefeso 6:10. Satani akiri mu ijuru niryo yayoboraga, ryaberagamo kuramya no guhimbaza, agihimbaza akiyoboye umutwe w'abaririmbyi. Yo yahimbazaga Imana yarafashwaga. Yagira gutya Imana ikajya hano. Imana ikunda abantu bayiramya. Y'abamarayika batari ku ruhande rw'Imana, batari no ku ruhande rwa Satani, abo nibo bitwa defu, nibo bitwa basekibi. Niyo myuka yamanutse mu bice 6 by'itangiriro ibibyarana n'abana b'abantu. Abo niyo majini Isilamu muri Qur'ani bita majini matagatifu, bemera ko azajya mu ijuru. Ayo niyo majini muri Qur'ani babita bera bajahurura, lahiyani nibisi yahila, bajahurura abanyembaraga ngo kandi beshejwe. Niyo mpamvu bemera kuraguza, ni suna. Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam yavuye kuraguza muri buriya Bakarudayi epfo ku nyanja y'Ubuhinde, amaze kurongora umugore witwaga Zainabo, apfushije akana kitwaga Aisha yaterese, yarongoye gafite imyaka 6, gapfa kagize imyaka 9, gapfa gapfuka umusatsi. Abakunda gusoma mudanarodinge ku ma internet, ni hadisi yanditswe n'uwitwa Sahihi Buhari na Muslim yarabyanditse, page ya 814. Barabyemera, ni suna. Suna n'ukuziriza imigenzo n'amahame n'amategeko nk'uko Muhammad yagendaga. Donc uko yaryaga niko nawe ugomba kurya niba uri umusuna. Uko yambaraga niko wambara, uko yicaraga niko wicara, uko yasengaga niko usenga.
niho yaje kuvumwa mu gitabo bita ni igitabo cya nyuma surati Nasri, ibitabo bibiri soza Qur'ani, surati Faraka na surati Nasri. Niho yaje kuvumwa agiye kuraguza mu amapfundo 11, azamutse baramubwira ngo wikinga utabonwa n'umwe. Niko kuvuga ngo nikinze kuri Nyagasani, ariho takbiri ryavuye. Muraho Abafilisitiya n'Abagati n'Abigasi baragenda biga ikintu cyatsinda Abisiraheli, ariko Imana irarahira iravuga ngo bahimbe imitwe ntibahimbe imitwe. N'Uwiteka ni Imana yabavuzeho, ndi Imana yirahiye. Haleluya! Imana irarahira, Imana irarahira iravuga ngo ndirahiye ndi Uwiteka, ntabwo nzabura kurwanirira ubwoko bwa Isiraheli. Bigera igihe Goliyati amaze kuvuka, aragenda bikigabo cy'igihangange cyapimaga metero 6 na santimetero 20 z'uburebure. Umugabo wambaraga ikoti ryapimaga 2,500. Siko dusomye? Murakoze. Umugabo yarakandagiraga ahantu akandagiye hagati y'igiti, agera ubwo yigaragambye iminsi 40. Goliyati yakoze ikosa, niburi yagarukira kuri 38 akareka kuzuza 40 y'umujura. Nibura yayikarakaza 38 kagera gashyira amapoza akabaretse. Ariko njya numva bavuga ngo ni iminsi y'umujura ningahe? Ni 40. Goliyati ararengera ageza mu minsi ye yo gufatwa. Ayiwe, ku ngoma ya Sawuli umunsi umwe bari mu rugerero, Yesayi ngo yohereza umuhungu we Dawidi aramubwira ngo genda ugemure. Aragenda Dawidi ajya kugemura, atwara imvumba, atwara n'ibiki. Ageze mu rugamba asanga urugamba rwerekeranye n'urundi barimo barwana. Dawidi ngo asigira wari ushinzwe kurinda amahema n'intwaro n'ibindi, amusigira ingemu ngo ariruka yinjira mu rugamba aho ruri. Dawidi agezeyo abona ikigabo ataratuye azi. Kureba uru rugabo bwarwo rungana n'umusozi, ikigabo gipima metero 6, afite igituza gipima metero 3, ni umusozi. Kubarashi umurashi mwiza guhusha Goliyati ni ubuswa. Kubwa Dawidi yararebaga akibaza Abisirayeli niki gituma bakusha, niki gituma bajya mu ndake bakisha Goliyati, kuko ubunini bwa Goliyati niyo profi yo kumurasa. Dawidi abirebye agira ngo biroroshye, kumba umugabo yambara ingabo umuringa yambara umuringa mu gituza, kandi uyu muringa yambaye no ku rutugu rwe ngo yatwaraga icumu nanone rikozwe mu muringa. Imyambi baramurasaga, imyambi ikagenda ikamukubita ntananyeganyeke. Goliyati akora ikosa nihuta tugasenga. Akora ikosa asuzugura Abisiraheli, amaze gusuzugura Abisiraheli asuzugura ingabo za Isiraheli, akurikizaho umwami wa Isiraheli. Gatatu agerekaho gusuzugura Uwiteka Imana ya Isiraheli. Agereka gusuzugura Uwiteka, atuka ingabo z'Abisiraheli. Dawidi araza. Dawidi uyu mwana w'umuhungu Yesayi yamwohereje kuragira intama. Dawidi ari umucuranzi, azi gucuranga gusa, acuranga neza. Ageze mu rugabano rwo kwa Benjamini yacuranga, bene Benjamini bakaza kuvumba umuziki. Baba bakoreshaga amabuye iyo barwana, baterana amabuye. Aho ngaho mu muryango wa kwa Benjamini niho havamwe abafarisayo babakomeza amategeko. Dawidi yacuranga bakaza kuvumba umuziki, abigisha gucuranga, bamwigisha gutera ibuye. Dawidi yiga gutera ibuye atazi icyo azarikubita, agira ngo ni imbwa cyangwa inyamaswa ije kurya intama. Kumbi Dawidi yize gutera ibuye, niyo ntwara Imana izakoresha yica Goliyati. Dawidi wize gutera ibuye, yize gutera ibuye atazi Goliyati umuri imbere. Niyo mpamvu nusenga none, senga numwete, kuko amasengesho yawe ntuzi icyo azakora umunsi wewe. Bashize narabibabwiye, ndababwira ngo amasengesho akiza Daniyeli mu rwobo rw'intare ntabwo arayasenza ageze mu rwobo, nayasenga mbere yuko ajya mu rwobo.
Dawidi yiga gutera ibuye, ageriho ahura n'ibijyago bijya bintangaza. Isa yibagirwa ko agira umwana mu ishyamba, ariko yibuka ko agira y'intama. Kugeza ubwo Samweli yagiye kwimika umwami, Isa aramubwira ngo nta kandi gahungu mfite. Yibutse aravuga ngo mfite akandi kagahererezi ngo kaba mu ishyamba karagira intama. Samweli aravuga ngo ni mu mutumeyo nituri bujye ku meza. Dawidi ataraza. Dawidi agereyo, ugiye kumuhamagara agezeyo, aramureba aramubwira uti se urabona intama nazisiga? Ahantu hose umuntu ari Imana itegura umusimbura. Ahantu hose umuntu ari Imana itegura umusimbura. Dawidi aramubwira ngo sinshobora gusiga intama. Umugabo aramubwira ngo nkurikije ukuntu bagushaka, nsiga mu ishyamba wowe wigendere. Nsiga mu ishyamba. Imana ikuzanira umuntu ugusigariraho. Kandi arasabwa kwitwara nk'uko Dawidi yitwaye ari mu ishyamba. Agabanya amanyanga, nawe uririmo wararirimbye. Agabanya amanyanga, na Dawidi ariyo yaracurangaga. Reka mataruke naza kuvuga byinshi. Dawidi afanye. Narababwiye ntabwo Imana ishobora kukwicaza ku ntebe, ntibishoboka idafite umuntu yagurukijeho. Kugira ngo Joshua kure Mose yavuyeho, kugira ngo Elisa abone umwitero Eliya yarawutaha. Byanze bikunze, wabyanga wabyemera. Dawidi azari umwana ufite ishyaka, ngera aho nshaka kugera. Azari umwana ufite ishyaka, Imana imureba igibona afite umutima uri ku rugero rw'uko Imana ishaka. Iravuga ngo n'uyu uzaba umwami. Imutegura mbere. Sawuli arwara imyuka mibi, atuma kuri Dawidi. Dawidi akajya acurangira ibwami. Dawidi yaraswi ibwami, kandi ngo yari umwana w'intwari. Usoma icyo gice cya 17 cyangwa se were kuri 16, bamuvuga ibigwi. Sawuli niwe wamurebye, amubona mu buto bwe, areba Goliyati mu burebure. Dawidi agiye kurwana na Goliyati, yavuze ibintu bibiri Sawuli atarazi. Yaramubwiye ngo mwami nyagasani, aramubwira ngo kukuba kubona kwahitanye intare, guhitana idubu. Sawuli aramureba aramubwira yewe muko bitanditswe se? Muzi ko hari ibitangaza byakozwe ariko bitigeze byandikwa? Aramubwira ko bitanditswe. Dawidi aramubwira utiriya Mufilisitiya ubona, Imana iramungabiza nk'imwe muri za nyamaswa nishe. Nigeze nasoma agatabo k'umuhanga umwe, yaranditse aravuga ngo nuhura n'intare, yaravuze ngo nurwana urugamba rw'intare kwagirirwa umugisha rwo kwica intare imwe, ngo ntuzigere uyishyira kure yawe mu gihe ukirwana n'izindi ntare. Aravuga ngo umurambo wayo ujye wiyegereza, indi ntare niza uzamura umurambo w'iyo wahitanye, umubwire uti dore na mugenzi wawe mperutse kumuhitana. Iyo ntare nidatsindwa ngo yiruke, ushingure icyuma wayicishije, uvuge ngo intwaro nayitanishije mugenzi wawe ndacyayifite. Ariko haleluya, washatse kuvuga iki? Ikintu urimo none, ikigeragezo ufite none, kiganirize, ugire ubuhamya bwa cya kindi cyaje nacyo kikuvaho. Gihe ubuhamya, ukibwira uti hari ijoro ryaje riba ariko riracya, hari umunsi wari mubi ariko nawe urenzeho. Iryo dene riganirize, uribwire ngo nigeze kugira irindi. Haleluya. Nihuta tugere ku musozo dusenge. Igitondo kimwe, umunsi umwe, Dawidi agiye kugemura ngo ahura n'abakuru be, arabaganiriza babaze ngo bimeze bite kiriya kigabo ko gitutse Imana muri hano, bimeze bite? Eliya baramureba aramubwira ngo ubwibone bwawe ndabuzi. Aramubwira ngo ubundi waje hano uje gukora iki? Ubutama bwawe wabusise ubusigira nde? Dawidi yangaga umuntu umutukira intama, yuzura umushinya ngo atera mukuru we umugongo. Arahindukira areba undi, aramubaza ngo umuntu uzica uriya Mufilisitiya azahembwa iki? Dawidi ntashobora gukora ikosa ryo kurwana na Goliyati hatarimwo akantu. Dawidi ntashobora gukora ikosa ryo kurwana na Goliyati hatarimwo akantu. Ndabisubiramo,
ntabwo yakora ikosa ryo kujya kurwana na Goliyati nta kantu karimo. Ati gute gusenga kabaye katarimo mugabo sinasenga. Arukuntu bandebye kabaye katarimo mu gusenga ntako. Ima umva wanditse Zaburi yavuze bitatu. Yaravuze ngo mwenu nzamuha ubukire kabiri, icyubahiro gatatu, ubugingo. Mu gusenga ibyo bintu birimo. Ahubwo abakristo tugira ikibazo cyo kwitiranya ibintu n'ibindi. Ari imigisha ine Imana itanga, ariko se iyihande mu kihe gihe? Umugisha wa mbere ni umugisha Imana yasezeranyije Aburahamu. Yaramubwiye ngo genda aho uzagera hose bakakwifuriza umugisha nabo bazaba babaye umugisha. Irongera iramubwira ngo umuntu wese uzagukomokaho nzamuha umugisha. Uwo mugisha si ngombwa ko indayi usaba itwarinda itanashakaga kuyisama, kandi umwana ni umugisha. Uwo mugisha utuma umusinzi asinda ntagwe mu kiraro ngo apfe. Uwo mugisha ukamurinda paka ageze iwe mu rugo. Uwo mugisha utuma imvura igwa muri dodo no mu rumogi. Uwo ni umugisha. Uwo mugisha ni umugisha umujura aza kukwiba uri umurokore, Imana ikamurinda ntumufate. Uwo ni umugisha wa Aburahamu. Si ngombwa ko abanyabyaha bawusaba, reka da, ntabwo ari ngombwa. Undi mugisha wa kabiri abanyabyaha badasaba, umugisha Yesu yavuze muri Matayo. Yaravuze ngo abagwaneza nibo bazahabwa iki? Isi. Si ngombwa ko ubukijijwe gutunga amamodokari ntibisaba agakiza. Waba wiba wabugira gute, Imana ipfa kukureba ikabona hari uzakuriraho, ikakurindira wa wundi uzakuriraho, atari uko hari ikindi umaze. Yakureba ikabona hari umukene uzahaga, kandi uwo mukene ni umunyabugingo, ikavuga ngo reka nkurinde uzamutunga. Aho niho yavuze ngo abanyabyaha barunda ubutunzi, ngo bakaburundira abande abakiranutsi, Imana ibaha umugisha. Umugisha wundi wa kabiri ni umugisha mwiza ariko uba mwimvune, umugisha wo mu gakiza. Umuririmbyi yaririmbye aravuga ngo nahawe imigisha yo mu gakiza, ngo imigisha yo mu gakiza k'Imana kubw'ubuntu narayihawe. Ni kubera iki? Kubw'ubuntu. Ariko aravuga ngo nayihawe mu gihe nihanye ibyaha. Uyu mugisha wo mu gakiza ubonekamo icyitwa ubugingo gusa. Nta muntu kumenya kuba ufite agakiza, ibyo birakureba. Ni hahandi usenga ukabura akazi uri umukristo, ukajya wisubiramo ukavuga uti subu ndi umunyabyaha, ni ibyaha nakoze, natutse Imana, ukatura kuva ku wa mbere gasoza ku wa gatandatu. Imana ikaza yihuta inezerewe, ikakubwira uti mwana wanjye ndakuzi kandi gusenga kwawe nabyumvishe. Ikakubwira ngo genda nguhaye umugisha. Umugisha wo mu gakiza urayasenga, ugasengera abandi bagasubizwa, ntihagire umuntu n'umwe ukwibuka. Nuwa mu gakiza, nuwa gakiza. Aho rero ni hahandi abanyarwanda mugera mwarangiza ngo nta kundi ngo akaje karemerwa, mukemere niba mugakeneye, nge ntako nshaka. Kaje karemerwa. Dore undi mugisha wa kane ni umugisha Imana yavuze mu gitabo cy'umuhanuzi Maraki. Yaravuze ngo mungeragereshe icya 10 n'amaturo kugira ngo mbagomororere. Bivuze ngo mbere yuko biboneka hari ikintu kigomeye. Ariko iravuze ngo noneho mubingeragereshe kugira ngo mbagomororere umugisha wa hehe? Umugisha wo mu ijuru. Asifiwe Yesu. Ari hahandi abakristo batera Imana umubare bakiguriza icya 10 kuri banke ntibakuguza udatanze ingwate. None uriyizeye icya 10 urakigurije, ariko Mana yera, kandi utari nuwo kwizerwa imbere y'Uwiteka, ukavuga nzaba nkizana, ukarira Imana mu mibare ikazenguruka ikakurira mu nyuguti. Ntabwo ishobora guhomba icya 10, ntishobora guhomba ituro, ntibishoboka. Nibivuze ngo mungeragereshe, bivuze ngo kuri yo ni ikigeragezo. Yego, muri mwari udashaka ko Imana imukiza ikigeragezo, none izakigukiza mbere yuko yikiza icyayo.
ni umwana arwara negatifu wamugeza kwa muganga, abaganga barimo hano ndabashimiye, Imana ibaha umugisha. Nta muganga ushobora kukuburamwo indwara ngo akwime ibinini, upfa kuba wagezeyo. Imiti arayiguha ugatahana ibinini. Uba benshi muri mwe babitse ibinini bya reserve, ugasanga yaguze bya kwaritemu, yamara kubigeza mu rugo umwana agakira. Imana icyatuma iragishakira mu miti kuko iragikurayo byanze bikunze. Irakureka ukandagira accelerateri, conservation y'umuvuduko bayishishimure, ntishobora kubura icyacumi cyayo. Ahubwo ikibabaje nuko mugitangiraho Imana itabahera umugisha. Nuko mubiba we muragitanga pe, ntishobora. Irakureka ukajya ku isoko, akenda kagura 500 kakagura 250. Ntishobora namba. Ariko uyu muntu wagomoroye imigisha. Mbibutse iyi mvura iri kugwa, ugiye muri rigora amazi amanukamo ukagomera, ukareka nubwo imvura yahita ikabita kigwa. Iyo ugomoroye ibintu byari mu nzira y'amazi yaragomeye aramanuka akabihitana. Uyu mugisha wagomeye iyo ukoze ikintu kiwugomorora. Uyu mugisha uraza ugahitana inyatsi, ugahitana ubukene, ugira ibintu yitana ugasenya kuko wabari umugisha ugomeye. Hari umugabo mujya mumwumva witwa Korogati. Imana yaramusabye iravuga ngo ndashaka 1/10 ngo haye akazi. Korogati aravuga ngo ubwo ari wowe ugatanze ndaje nkwereke. Aravuga ngo 1/10 sinzajya nyiguha, ngewe nzarya ndya 1/10 nguha 9/10. Atanga 9/10. Imana iramureka, iravuga ngo reka ndeba amaherezo. Umugabo aratitiriza, Imana iruruka iravuga ngo ngiye kogeza izina ryawe n'abatakuzi bazakuvuga. Ubu Korogati ntimuyitiranye na Korozapu. Abantu benshi zaba itidenti bazita Korogati. Reka da, Korogati ni izina ry'uriya mugabo yahawe umugisha n'Uwiteka. Nuko asifiwe Yesu. Tugere ku musozo dusenge. Dawidi yabaye umukozi w'Imana, aba umugaragu w'Uwiteka ku rugero Imana yishima. Niwute tugere ku musozo, akigera mu rugabano bakuru be bamututse, aravuga ngo ndashaka mumbwire ni igiki umuntu azahembwa yishe Goliyati. Umwe aramubwira ngo icyambere bazaguha umukobwa w'umwami, kabiri umuryango wawe uzakuzwa kandi uhabwa icyitwa umudendezo, ubwigenge. Icyo mushaka gukora cyose muri ku bwami bwa Isiraheli muzajya mugikora kubwo kwica Goliyati. Aramubwira uti mbwira ikindi. Aramubwira ngo ikindi uzahabwa 1/2 ku gihugu cya Isiraheli kandi uzahabwa ikuzo ube n'igisonga wongiriza umwami. Dawidi areba kuva mu ishyamba ahavuye aje gucurangira Sawuli, none ugageze ibwami abonye promosiyo yo kuba umukwe n'umuryango wabo ugahabwa ikuzo. Mbibutse hari ba Eliyabu generali w'ingabo kwa Sawuli, hari ba Aminadabu abagaba b'ingabo kwa Sawuli, hari ba Shama. Abo bose ntabwo umuryango wa Yesayi wakushijwe nuko ba Shama bahari, ahubwo Dawidi gusa gutinyuka icyo cyonyine nicyo cyatumye umugisha wa Yesayi, umuryango wa Yesayi uhabwa umugisha n'Uwiteka. Dawidi aravuga uti ntacyo munjyane kwa Sawuli, sinshobora kurwana Sawuli atabizi. Amugeze imbere Sawuli aramureba aramubwira uti Dawidi, Goliyati ugiye kurwana nawe amenyereye intambara, ariko wowe urakana kumugenda, uragasore gato ntacyo uzamutwara. Dawidi aramubwira ngo ndamurwanya aho reka tuhataruke. Sawuli arangije aramubwira ngo ambariye ikanzu kugira ngo ubone imbaraga. Dawidi arangije aravuga ngo sinshobora gukorera mu ikanzu y'abandi, ndagusengeye Imana ikurinde gukorera mu mwambaro w'abandi, Imana ikurinde gukorera mu gihe cy'abandi, Imana iguhe icyawe gihe nawe ukorere mu gihe cyawe. Icyitonderwa iyo ukoreye mu mwambaro w'abandi. Dawidi yari kubarwana, yabarwana bagafana Sawuli kuko bari bazi umwambaro wa Sawuli. Dawidi niba muzi. Kabiri, iyo atsinda Goliyati bari kuvuga ko imbaraga zivuye mu mwenda wa Sawuli. Dawidi aravuga uti oya, ntabwo ndi bukoresha uyu mwenda sinkumenyereye. Eliyabu umugabo Abuneri amujya imbere aramubwira uti tugende nkuyobore.
Abuneri basohoka amarembo, Dawidi aramubwira ngo sinshaka kugera hariya, banza uncishe ku mugezi. Abuneri agira ngo Dawidi agize inyota kubera ubwoba, aramubwira uti se amazi wayanyweye ibwami? Dawidi aramubwira uti wemerekeza ku kagezi. Amugejejeyo Dawidi arunama ntiyanywa amazi, atora utubuye. Iri buye mbibutse niryo ryanzwe n'abantu, ariko ku Mana rihinduka iry'igiciro, ribiri ikomeza imfuruka. Dawidi atora ibuye ntiyatora rimwe, atora 5. Sinshaka kuyavugaho, ayashyira mu mvumba, arangije abwira Abuneri tongera unga imbere. Abuneri aragenda amujya imbere bataragera kuri Goliyati, ariko Abuneri ageze watangiye kubona Goliyati, Abuneri atangira kwigenza gahoro kugeza ubwo Dawidi amucaho. Aramwese kugenda gahoro, aramwoti yewe Goliyati nguriya, genda wirwanirire kugira ngo umenye ko urugamba ari urwawe. Nuko Abuneri muri kumwe aguta, ugakomeza ukagenda, Abuneri agasubira inyuma. Iyo urugamba ari urwawe mama, umugabo arakubwira uti yewe Imana igufashe, akamera atyo. Iyo urugamba ari urwawe, inshuti yawe irakureba uti yewe pole sana, nakundi genda Imana igufashe, agasigara atyo uti tuzaba tugusengera. Urugamba rwa Dawidi na Goliyati, Abuneri yaritaruye, asigara atyo aravuga uti genda ya Isiraheli ibane nawe. Dawidi aragenda ngo agere imbere ya Goliyati. Goliyati arakebaguza, bivuze ngo ntabwo ari kubona Dawidi, ntabwo amureba, arakebaguza. Arangije aravuga ngo ese mwabuze umugabo munyohereje akana? Aravuga ngo ngiye kukubagira ibishwi n'ibisiga byo mu kirere n'inyamaswa zo mu ishyamba. Aravuga ngo nguteye mu izina ry'Imana zacu z'Abafilisitiya. Goliyati ararahira. Dawidi yumva iki kigabo gikoze ikosa, ntigishizemo Imana yo mu ijuru. Dawidi arangije aravuga ngo singenda nka Dawidi. Aravuga uti cyambere Imana irinda icyubahiro, kabiri ku izina ryayo yarirahiye, iravuga ngo ntizemera ritupa. Iravuga ngo noneho singenda nka Dawidi, ngiye kwambara izina ry'Uwiteka kugira ngo Imana irinde agaciro k'izina ryayo, irakiraho intsinzi. Turi ku ijambo rivuga ngo hahirwa uje mu izina ry'Uwiteka. Mwifurije gucuruza mu izina ry'Uwiteka, kwiga mu izina ry'Uwiteka, kubaka urugo mu izina ry'Uwiteka, gusenga mu izina ry'Uwiteka, utware mu izina ry'Uwiteka. Haleluya! Aho wicaye wifurije kuhicara mu izina ry'Uwiteka. Dawidi aravuga uti ngewe unteranye uducumu n'agacumu. Aramubwira ngo ariko ngeweho nguteye mu izina ry'Uwiteka, Imana y'ingabo za Isiraheli wasuzuguye. Dawidi aravuga ngo Uwiteka uyu munsi arakungabiza. Munyumve dusoze. Dawidi uri kubwira Sawuli, Dawidi uri kubwira Goliyati Purito. Dawidi yirengagije igihe Goliyati amaze, yirengagije ko ari ubwa mbere Dawidi agiye mu rugamba n'Umufilisitiya, yitwaje ibuye icyambere. Ukuboko kwa Dawidi kwari kugufiya. Icumu ripima ibiro 600 niyo ritari kuba risongoye, ukarikubita Dawidi ni nko kugongesha ikamyo urushishe. Dawidi aramureba, aravuga ngo iki kigabo ni intwari icumu, ukuboko kwanjye cyangwa ndatera icumu arisigarane, kandi nta wundi uri buntwaze icumu. Ubwo Abuneri asubiyeyo, ndafata ibuye, afata ibuye arishyira mu muhumetso, ajye kumugeraho bamaze kwivuga ibigwi. Dawidi ararifata ngo arishyiramo, ararizunguza. Icyo nicyo Bibiliya yita kurekera, ngo ararirekera, arikocora Umufilisitiya. Dawidi arizunguza ataramwegera, arizunguza akiri kure, ariko yibuka ijwi ajye kuritera, kuko ari gukorera mu izina ry'Imana. Mbibutse iki turimo kiyobora ibyo turimo, ikidukoresha gikorana natwe mu byo dukora. Haleluya! Dawidi abaza Imana ngo ndimutere. Imana iravuga utibuka, handitswe ngo bazabagwa imbere, ntabwo ari kure. Bivuze ngo Dawidi agomba kongera agasatira. Mama nyumva nguhumurize mwene data, nyumva akiri ubu buhanuzi. Warwanye intambara nyinshi, wari uzi ko ibyago ari ukuri mu makuba, ariko ubwo wayegereye no kugira ngo yose acogorere imbere yawe. Ubwo ababisha bahagurutse no kugira bacogorere imbere yawe. Ubwo wahuye n'intambara nyinshi no kugira ngo zitsindirwe imbere yawe. Dawidi ngo ajye kumutera ijwi riramubwira ngo mwegere. Dawidi aravuga uti reka nkwegere. Wegereye ikigeragezo ugira ngo urapfuye, ni uburyo bwo kugira ngo ubone uburyo ukica. Bwa kabiri arazungu
kuzunguza ngo ajye gutera, ijwi riramubwira utongera umusatire. Dawidi arongera aramusatira. Goliyati arebye abona ni agakino. Iyi systeme yo kuzunguza Goliyati ntabwo ayimenyereye. Ntabwo ayimenyereye. Abantu bazi kuroga, natwe n'abandi bagahurirayo bagiye kuraguza bagahanganisha amahembe, ariko systeme yo gushinga ivi ukabwira yera ngo ndengera ntabwo bayimenyereye. Ntabwo barayimenyera, ntabwo barayimenya. Bagiye kuraguza bagira ngo niyo systeme ibaho, ariko natwe twavumbuye indi yo gutabaza Uwiteka. Amwegere bwa gatatu ngo azunguze. Goliyati aracanganyukirwa, akagabo kamutwazaga ingabo arakabwira ngo egerayo. Icyo ni icya mbere gitumye Dawidi abonye inzira. Kabiri, akomeza azunguze, Goliyati aracanganyukirwa, icyokere kirabira kubera ingofero yambaye y'umuringa. Ayikuramo, akuramo ingofero. Ubwabyo yatutse ingabo za Isiraheli. None imbere ya Dawidi Goliyati ayikuyemo. ayikuramo ayishyiraho. Dawidi ntariho ari Dawidi, ariho ari mu izina ry'Uwiteka. Bivuze ngo na mbere yo gupfa Goliyati arabanje yubaha izina ry'Uwiteka. Ingofero ayishyira ku ruhande. Ingofero akimara kuyikuramo Goliyati akimara gukuramo ingofero, mu nyumve ubusanzwe umuntu wakuroze niyo yashakaga kubaho, bagenda bavuga ngo uburozi bwabo ngo niburaza, ko babuduhaye tukaba twararaye tukanaramuka. Ikibakingira cyavuyeho wibatiye. Hari ijambo Karebu yavuze aravuga ngo bariya banaki nubwo ari barebare, ntimwibuka ko twabanyuzemo tugasoroma inzabibu zabo tuje kuzibereka se tutazisoromye. Karebu aravuga ngo ubwo twazisoromye rero bahari ntibatubone, Uwiteka akaba twishimira tuzabarya nk'imitsima. Ubwo wateye intambwe ukava kuri kavukire ukagera i Kigali, iyo ni intambwe ya mbere. Goliyati ingofero ntayacyambaye. Ubwo wize amashuri akageraho, akazi si ikibazo. Ikibazo cyari ukwiga, kuko ntabwo wajyaga kukabona utize. Ariko ubwo wize kudepoza byakemera, ariko ntiwari kudepoza amashuri kandi utarigeze wiga. Rero ubwo wayabonye Goliyati yakuyemo ingofero. Ikibazo si uko urugo rukunaniye, ikibazo ni uko utari kurubona. None ubwo rero ururimo rukaba rugoranye ruhari, Goliyati yakuyemo ingofero. Ikibazo si uko wabuze umugabo, ikibazo ni uko wari guhera mu nda ntuvuke. None ubwo wavutse ingofero yayikuyemo. Yakuyemo ingofero. Iyo ngofero akiyikuramo Dawidi yaravuze ngo mbonye urwiciro ubwo utambaye ingofero igukingira, ibuye ndarikubita mu gahanga. Ubwabyo aka gahanga ka Goliyati gasobanuye ubwami, umutwe n'ubutware. Kandi Goliyati ari mu izina ry'Imana zo mu Bafilisitiya. None rero izi mana zabo nizifite ikibakingira, akuraho umutwe. Dawidi aravuga ngo niho ndi butera ibuye. Ararizunguza, Imana iherekeza ibuye. Imana iherekeza irisengesho usenze, aho uryohereze rigereyo. Haleluya. Imana iherekeze gusaba, waje usaba icyo usabye Imana ikumvire. Irisengesho wohereje mu muryango rigereyo, sengesho wohereje ku bana rihagere, Imana iriherekeze. Ryohereje mu kazi rihagere, sengesho wohereje ahantu runaka, Imana iriherekeze. Ibuye riragenda ririgita mu rutwe rwa Goliyati ngo agwa yubamye. Dawidi aravuga ngo sinshobora kurisiga mu ruhanga rw'Umufilisitiya. Igihanga aragikata. Bahaguruke dusenge. Shaka gusengana n'umuntu. Goliyati yarakuri imbere, ariko zunguza ibuye. Iri buye ni Kristo. Uramufite cyangwa ntawe? Yesu urumva hari cyangwa ntawe? Ndebera ahantu tumwohereze, tumubwire ngo nagusabye. Yaravuze ngo icyo muzasaba cyose mu izina ryanjye Data azabumva, nanjye nzagisaba Data kibaye. None natwe tubigusaba ni mu izina ry'Uwiteka. Mbere yuko dusenga ndabinginze, reka tubanze dutambutse ituro ry'ishimwe. Reka tubanze dutanga ituro ry'ishimwe. Tera intambwe ubanze utambutse ituro ry'ishimwe, hanyuma dusenge dutere Goliyati. Niba Goliyati ahari wamwita ubushomeri, Goliyati ashobora kuba ubugumba, Goliyati yaba kutagira akazi, yaba gukora ntuhembwe. Natwe ubwo dufite Yesu. Dawidi
igihombo yajyaga kugira nuko yari kubura ibuye amutera. Tambuka n'ituro ubangutse, tambuka n'ituro ryawe, tambuka n'ituro ryawe, tambuka n'ituro ryo gushima Imana. Imana iguha umugisha, Imana iguha umugisha. Umara gutura ituro usinzirize ku maso yawe, utekereze Goliyati ukuri imbere, ntutinye iminsi amaze mu ntambara, byose byari byarikize hejuru. Imana iguha umugisha. Data wera, izina ryawe ni iryera, uri Uwiteka Imana ikomeye. Goliyati uri imbere y'uyu mukobwa turamuteye, Goliyati uri imbere y'uyu musore turamuteye, Goliyati uhagaze kuri uyu mubyeyi turamuteye, Goliyati uri kuri uyu mugabo turamuteye. Uyu Dawidi ni umuntu nkatwe, nuko yagize ishaka natwe uyu mugoroba ubwo twaje muri Patimosi. Ni ishaka rigaragaza kuri Imana yakoranye natwe duteye ibuye mu izina rya Yesu Kristo. Turagusabye kuraho imisozi, ibintu byose byari rumbaraje imbere yacu, kuraho imbere yacu. Mwami, Goliyati amaze iminsi, Goliyati yo kudepoza nituma bibona akazi amaze iminsi, Goliyati w'igisuzugurira amaze iminsi, Goliyati yo kuvuga ngo ntacyo afite kandi asenga amaze iminsi, Goliyati usuzugura izina ryawe agatuka ingabo zawe, Goliyati uvuga ngo bakorana n'ikuzimu amaze iminsi. Ariko uyu mwanya turamutera, iminsi tumaze dusenga twazunguzaga, ariko uyu mwanya turamukubitiye. Goliyati turamwishe mu izina rya Yesu Kristo. Imana ibahe umugisha kubwa Kristo. Amen. Kandi ijambo ryawe Mwami ukuri, amasezerano yawe ntiyahinduka. Niyo mpamvu Munyemere tuzamura amaboko twebwe turi hano imbere. Kandi utekereze ku rukundo rw'Imana no ku mbaraga z'Imana, utekereze ku ntambara warwanaga, utekereze ku byo uri kurwana nabyo uyu munsi, utekereze no ku byo ukeneye uyu munsi. Nurangiza uturize mu mutima wawe, ariko mu buryo bw'ubutsinzi, mu buryo bw'umwuka. Utangira uzamura isengesho, utuje cyane mu mutima wawe, kuko hari icyo Imana igomba gukora kuri iyi saha.